impamvu mbivuza aha ntabwo nashaka kubivuga ariko wenda na mama yumva ikintu cyabiteye kuba natandukanye nawe kandi ari umutumanyije uwo munsi wa nyuma dushwana kugira nyine murekure babu yarankubise ahandi yafashe sentile oya man nago wabyumva noneho umugabo washaka kumfata ku ngufu mvuze induru wakunda abaturage bahurura ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma udafite ukuntu nyine uri umwana nyine udafite ikintu uri busobanure nyine bikarangira n'ubundi wiswe umunyamafuti kujya gusura boyfriend ukarara noneho boyfriend ufite boyfriend mfite ahubwo ugiye gutuma ya video nyereka Siyo ubikoze ufite boyfriend seri wawe kandi cyangwa wenda uko ukamuzi yumvaga mutakora video ngo birangire gutyo gusa ntago mbizi mukobwa se sha ugira ngo ni nanjye wamwuzanye ko niba yaranambaye ubusa buriya ari gadi wahigiye kera kumwambika ubusa n'ejo bundi yarongera bumwambi oya nawe yarare ntahubwo se ni rimwe no mundi rimwe yakizigenza jaja si gadi wayishuti nabwo yarabukwambitse ndurimo kuko ni ex nago ari boyfriend eh mwaratandukanye pita waretse ngicara aho ngaho nimba se gari ex ngo reka ngicara tubwire niyo mpamvu nanze kurujyamo kabisa aho none ndakumva ubundi ari ntabwo nakumvaga kuva ari ex noneho ndabyumva noneho ariko se ko nanjye yari ari kunsaba imbabazi ntagaruka ubona n'iminota itanu itanu ninde ufite isaha yo kwibaraza cyenda yifite sigisi uratubarira ubungenze gaje n'umutungo wawe washoyemo wowe uricara he uramuhamagara uramwandikira umubwira uti urumva bakivugana se urumva bapfuye ibyo bya mbere bapfa kukwambika ubusa urumva baba bakivugana wowe ubusa se shaho si intoki ndazifite ziba umwambika direkita kandi ngo akoresha kamera kandi hari umugore uvuga ngo abagabo baragira intuza nazo ngo imyambaro ayikuzamo gimbo reka nkubaze babo ukubita imbwa bashaka iki wenda bashaka ubwo nyiri imbwa sebuja ubwo niba ariwe sebuja none niba yarakubitaga terimometa ari indirimbo imwe yaragushaka n'uri yakubonye urumva atarashakaga zose oya yashakaga wowe yakubonye ibintu ni bibiri ndasohoka cyangwa urasohoka cyangwa urasaba imbabazi urasaba imbabazi kwanza njye ubundi kwanza n'imbabazi ntago nzishaka bimeze bite ibintu byo gusiba indirimbo yanjye n'izindi hariya avuga ngo ari umu boyfriend we ngo yigo ibyo wavugaga ariko nabikubwiye nyine hari umuntu twari turi kumwe kandi wanumvise voice note twagendaga nyine urumva iyo uri muri relationship n'umuntu aragutegeka akakubwira gukora gutya noneho dukore iriya ndirimbo yanasohotse n'ahari kumureba nari ndi hanze cyangwa data we kandi ubwo aba no mu rwanda no hanze ubwo n'andi makuru mu yandi makuru ubwo kandi niba ari hanze waragiye no kumureba bivuga ko utatashye wararaye kandi ubwo wenda ntabwo yari kugufatira icyumba cyawe ngo nabagire iki birumvikana ubwo ntangiye kukubabarira nta kibazo akomeza inkuru yewe nanjye ari njye wamugane ntabyumva umuntu ugenda akaguha nahura se ibintu bisanzwe se usanzwe ubikora kujya gusura boyfriend ukarara noneho boyfriend ubu ufite boyfriend mfite ahubwo ugiye gutuma ya video nyereka siyo ubikoze ufite boyfriend seri wawe kandi ndani mbabarira ujye kuri whatsapp video nyereka ukohereza n'amajwi yayo kandi muzikora ni wowe ubikoze mbere y'uko si wasohotse dore hari umugabo wamanitsaga ati yicaye ndani ngiyo ye agiye kukamanura arahagarura cyangwa kandi uwo mugabo wambwiye ko yari afite ubwanwa bwinshi buconze neza yambaye n'ikoti komeza
hanyuma ya nago nibuka neza igihe yasohokeye ariko yasohotse nahari ariko hari kwa kundi mukora amashusho rero urabona ko kuva icyo gihe yacemo n'igihe nari gukina ama movie narabihagaritse kubera we adashaka kongomeza ibintu byo muri industry hari uburyo bumwe nyine twaye tuziranyemo hanyuma arambwira ukuntu wari wambayemo ntabwo nabikunze kandi ntabwo nyine ari iby'umukobwa umuntu nyine gutya iyo uri mu rukundo rero uba umeze nk'umusazi cy'umuntu akubwiye nyine kuri njyewe niyo mpamvu nanze kurujyamo nakugize inama yo kutarujyamo kugira nk'umusazi kandi wowe ururimo nari ndurimo kuko ni ex ntabwo ari boyfriend mwaratandukanye Peter waretse ngo nicaraho ngaho nimba se gare ex ubu reka ngo nicaraho tubwire niyo mpamvu nanze kurujyamo kabisa aho none ndakumva ubundi aranago nakumvaga kuva Alex none ndabyumva okay noneho ariko se ko nangera ari kunza bimbabaze none se ngo tubigenze gute ntagaruka none ni 5:55 aho itana ninde ufite isaha yo kwibaraza cyenda yifite sigiye uratubarira ubu ngenze gaje ni namaze n'umutungo washoye mu wuricara he kumana nacyo we urumva nawe arimo navuga ngenda goma hanje okay. And then ariko ni wowe nawe mwari muziranye mbere yuko anagenda hanze nyine. So rero nago nzi ibintu mwapfuye hagati yawe nawe byatumaga ariko nge nagendaga mu Kigali nyine nzi ko nyine ari ibyo bintu ari kumbwira ko video ngo nayo nambaye ikuntu ibuki kumbe n'agashyamba yaramfitiye gasanzweho cyangwa wenda uko ukamuzi yumvaga mutakora video ngo birangire gutyo gusa ntago mbizi mukobwa se sha ugira ngo ni nanjye wamwuzanye ko niba yaranambaye ubusa buri ari gadi wahigiye kera kumwambika ubusa n'ejo bundi yarongera bumwambi oya nawe yarare ntahubwo se ni rimwe no mundi rimwe akizigenza jaja si gadi wayishuti nabwo yarabukwambitse ntago hasi byanu wumva ukuntu wa mugari ubwo naziraga iyo bifu ya kera ubwo ariko ubwo sintuzara abaye muwuhe mujye yabwiye muvugira kuri televiziyo abari sibwe si ya nigihora ingenda ahora nimba ari we byaba ari ikibazo uriya muntu mugakundana mute yawe kabishwe mwaratandukanye kabishwe mwaranatandukanye ntabwo ni we se wenda ntabwo ari we se okay gurat njyewe mfite iniga yo hanze ariko buriya siyora iyo se mu bantu bangenda aho buhanze tuziranye ari benshi ngo turayungurura dute oya benshi ntituziranye ntaryo bita ngo iki ubita ngo iki iyo mibuze ibibindi eh nago ari no mu bintu bya social media yee niwe ndi kuvuga mara niwe erega ne wewe wagize uruhare mu kunyibira cano utazwe sibi zaiko nago ngo muracyavugana ngo dusabire imbabazi azayigarure akaga kagwira abagabo urava huyigaruye rero byari imbabazi uramuhamagara uramwandikira umubwira uti ubwo muzabe ubwo muraziranye simbe urumva bakivugana se urumva bapfuye ibyo bya mbere bapfa kukwambika ubusa urumva baba bakivugana ho ubusa se shaho sintoke ndazifite zibumwambika Director gadi ngo akoresha kamera. Kandi hari umugore uvuga ngo abagabo baragira intuza nazo. Ngo imyambaro ayikuza mu gimbo. Barabeshya kubera ko ntabwo muri video wenda ushaka kuvuga ngo ntabwo iriya ndirimbo njyamo ntabwo ari iza ntabwo ari indirimbo z'abakozi b'Imana mba nagiye muri ntuze kandi akazi kanjye mpora murakazi nako gukina nako kwatinga. Rero ntago mba nambaye ubusa kuko nambaye ubusa nari mu kintu cyajya hanze rega niyo wabwambara yewe nkurikije ukuntu ndi kukubona none se hose ntusa gutyo nta kibazo bwo kibazo wenda si ibi nta kibazo nese suwara ubwo boyfriend ukubuza akazi kawe abaguhemba ngahewe akivanga mu kazi kawe ngo wambaye ubusa mu ndirimbo nibayisibe abaguhangaye ku buryo ashobora kwinjira mu kazi rero ntabwo namuvugaho ibintu byinshi kubera ko ni umuntu wagize uruhare runini muri life yanjye n'umuryango so rero ntabwo namuvuga nabi kubera ko hari ikintu yamfashije n'ubwo wenda yabyangije nyine yabyangije ariko basi
yarakoze icyo yakoze ndakimushimira ariko ntabwo bivuze ko wenda kuba ndi kumushimira ahangaha hari ukuntu ushimira umuntu agatemva ko wenda mwasubirana cyangwa se oya ahubwo reka kumushimira abe ari ryo ubigukorera kugira ngo yumve ko nta gahunda yo gusubirana mufite oya noneho umuntu akagufasha warangiza ukamubabaza cyane we wakubabaje habayemo kubabaza niwe wambabaje of course ariko se nyuma y'uko abantu byagenze gute ninde wari wavuga ngo ninjye wamubabaje ariko hari umuntu ukubwira ibintu ukumva birasobanutse nk'urugero wowe uravuga uti naramukubitaga ariko si cyane wowe urabakubita ni ibisanzwe sibyo kandi wenda ubuzi ko utari kubababaza bitewe n'iki ni nk'uba wakoresheje cyane cyane ko hari n'inkoni ziba ari ntoya ari na ngufi urumva ukagira ngo nturi kubabaza kandi ngo we byagenze gute wenda kabivugeho nubwa mbere ngiye kubivugaho na mama wenda byumvira kuko na mama yaramuzi baziranye na mama mu by'ukuri azi ikintu napfuye nawe agahoraga bimbaza iyo umuntu rero biragoye gutandukana nawe wenda kwitira ku babyeyi bawe yita kuri famiye yawe nyine iravuga kubera iki byagenze gutya na gutya urumva ni umuntu tumaranye igihe guhera niga dutandukana nyine muri biriya bihe so gutandukana nawe rero ni ibintu nyine byangoye kubera nyine ibyo imiryango nyine yari ibirimo and then icyo napfuye nawe nyine ntabwo kukivuga ntabwo ndiri redi nawe gusa nyine ntabwo ari cyiza iyo umuntu mukundana ibyo wavuga ngo mukarwana ukundana n'umuntu nyine naguhe risipegiti wenda kuko akurusha amafaranga mukaba muri gukundana akajya gukubita gufata ukayiha neza kandi imbere y'ababyeyi bawe akitwara neza umuhanyara kuko wari waragowe pole kabisa ariko buriya ni inka zitagikubitwa yaragukuye imana iza uretse oya babu iyo sitori yihore ndabona atangiye kwikora mu maso ihangane kabisa kandi abantu bajya bavuga ko bahungabanye mu rukundo mukabyita burage sicyo mbakubwira se ariko ikibazo nanone abakobwa nabo turabareka umukobwa akundana n'umusore muto muto utagira amafaranga ngo we nawe azamukunde ariko akari umwe yakundana n'uyu afite akajya amukubita gusa uzakundana nande ra apolineri se buriya we ntabwo yamukubita apolineri niko ye we muraseka undi mwana arimo ararira wowe uramuhugaze tubwira apolineri wewe ntabwo wari unageze umuhoze basi umuhoze pe ngira icyo ubikoraho oya wimushimashima we muhoze none abakobwa baryo nibwo ni kuriya mbigenza bisanzwe bikora se nibyo yize muri kaminuza gusa wihangane yewe ubwo birabaye ntabwo pari nawe wamukubita ameze myumva tukubwira ngo humurize umuruga tuvuga ati ko nyine nari wihangane buriya abakobwa buriya ngo batwarwa cyane igitsina gore n'ikintu bumvise urumvire ayo magambo ahagije ku buryo uyu muntu twahoze tuganira kare ariko iki kintu ntabwo yari yakimbwiye birambabaje na mama ntabwo abizi kandi nyine niwe yari amuzi wenda azabona iki kiganiro cyangwa wenda no kukireba kandi aza kugakata nkamwoherereza wari umaze iminsi utanakora filime ariko ubwo ntabwo wari uri muri depuresiyo sinzi nimba ari depuresiyo nimba nabyita depuresiyo ariko nyine wihangane na ekara za hano zijya zigira depuresiyo zo zayihoranye so rero mfata umwanzuro ndavuga ibintu ngomba kubivamo kubera ko dutandukana bwa nyuma nibwo nyine nababaye cyane nari ndi kuvugira kuri fone nari ndi kuvugira kuri fone ndi kumwe n'umushuti wanjye like video call and then arangije afata telefone yanjye asanga ndi kuvugana na shiri uwo mukobwa n'inshuti yanjye yari umuzungu ariko nyine nta bintu birenze ko n'uwo mukobwa
bayivugiragamo nibwo yanyatse nyine telefone impamvu bivuze aha ntabwo nashaka kubivuga ariko wenda na mama yumva ikintu cyabiteye kuba natandukanye nawe kandi ari umutumayo nge afata fone nyine ariko mbere n'undi yariyenzaga kwa kundi mushaka gusohokana n'umuntu ibyo mbyumva kubi ntabwo wabe inshuti na pita utazi abantu biyenze uko bameze rwose ibyo ntibikugore kugira ngo uzi icyo cyamuje na babo nasanze ahantu arwana mu kabari dore igisobanuro cyo kwiyenza mu kabari ndavuga ni umusore ati duhuje imico ati tubakubite ko nabikize bino bintu usinzamugorora we ariko byaramunaniye kubireka tete wakubite yego rata kabisa then ubwo munsi wayo manyine nyine bikajya biba kenshi nkavuga ariko nyine kwa kundi guharanira ikintu nkavuga kangerageze nyine wenda umuntu ashobora guhinduka kandi iyo ukunda n'umuntu akenshi nyine ibyo yakora byose even biriya bivugishwa ngo umuntu kuguca inyuma yagira nabikora noneho ariko wowe kubera uri mu rukundo ukavuga kanihanganika nihanganika uko ibyo ngibyo ukabirenza noneho ahantu hari ikibazo ko wazanye n'umubyeyi wamwitaho nabo ngiye nko wenda gutaha ngiye gukora shopping akamukorera shopping umuntu wa mbere yanyibutsaga ni mama ariko kubwira umubyeyi ngo bimeze gutya aba yumva ko amakosa ari ayanjye bitewe wenda n'ukuntu umubyeyi buri gihe aba umuntu yamwiyeretse wenda n'ukuntu akuzi azi mu rugo ukuntu ugira amahane sometime ahita avuga ati ni wowe nyine ibiki n'ibiki bigenda gutyo uwo munsi wa nyuma dushwana kugira nyine murekure babu yarankubise handi yafashe sentile oya man nago wabyumva kuko asanzwe uri kuri telefone na boyfriend w'inshuti yawe afata sentire arayumvita ibyo bintu nabiherukaga nyine kera like mu bwana harantu nigeze kuba ni naho wenda nagira igikomere noneho umugabo washaka kumfata ku ngufu mvuze induru wakunda abaturage bahurura ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma udafite ukuntu nyine uri umwana nyine udafite ikintu uri bubusobanure nyine bikarangira n'ubundi wiswe umunyamafuti abantu bamara kugenda akagukubita yarankubise icyo gihe iyo maje icyo gihe nkubitwa n'umwana yasigaruka ndavuga kubera iki nakibabaza umutima wanjye n'umubiri komera komera icyabihehe duhore babu ni ibi bituma inkundo nanga kuzijya icyabihehe neza neza icyo kigabo umuntu mutarabana nyine akakora ibintu nk'ibyo ni gute na mumaze kubana urugo rwazagenda shasohora ihangane ndakubabare pe niba ari ibyo bintu byakubayeho wareretse akazi kawe nyine waremeye gukurikira uwo muntu oya wirira se kandi ndakubabariye n'ukuri ihangane wita we bazavuge ko mu kiganiro harwaniye mu mukobwa twagiranye haririye mu mukobwa sohora ihangane uwo mukobwa mwiza iminota yanjye nubwo yenda gushira kwicara ariko nta kintu kanyine cyo nkora urumva ihangane swara ihangane wirira kabisa babu kandi niwe watumye iriya nkuru nyikomoza ariko indirimbo yanjye nange urabizi kurira birafasha urumva ibintu niba yarakibaranye ibintu yarabimaranye igihe akaba bivuze nibura biri mu buryo bwo kwivura umutima uraruhuka cyane ku basore muri abana babi umurasohora uzabona undi muri abana beza n'ukuri uzahuza kandi nange kandidatire nange kandidatire swara no it's okay to cry wigerageza kubibuza nanubwo wenda icyo kintu aricyo nyine kirenze kandi Apollinaire wasanga ataragusezeranyije urutugu rwo kuririraho babu musezeranye ibyo Apollinaire atamusezeranyije
muri utugu rwo kuririraho ubwo utugu kizesha ubwo nuru mubaga ni nuko nuru karuza cyane ha muntu kuri swara ihangane icyo nzi nawe nta kintu azakora ngo kimuhire nakamira iri kundeba ngiye nyine ngo mubwire sha reka nkubwire ibintu mwigize Peter uri kumva ariko rero nubwo tubise nubwo tubivuga ari blague ariko abantu kenshi bajya babivuga ariko abantu nyine bagiye bahuta bino bintu birababaje cyane pe ibintu nk'ibyo kubaho none utari no mu Rwanda gwendo ufite ukuntu uribo uribo uhite utaha ya domestic violence aho niho birengeye wa mugani utari no mu Rwanda wenda naho hantu utahazi cyane nibitwirirwa tubabwira bana b'abakobwa ihohoterwa ririho hano hanze nuguhaguruka tukarwana n'ibi bintu nyine byararangiye ihangane kabisa komera byibura se uba wumva umaze kumuva ingono urumva igikomere cyarashize nyine ako byarashize kubera ko nasubiye mu kazi kanjye ndakora meze neza nta kibazo mfite icyo gicuma cyahoze umukobwa mwiza nkawe ubwo gihuye n'umukobwa uri bihehe noneho cyamugira gute swara ihangane kabisa you deserve ibintu byiza kuruta ibyo ngibyo kandi uzabona umusore ugukunda by'ukuri nese swara nyuma yaho bimaze kurangira wumvisha urukundo ushobora kurujyamo cyangwa ngo ubutekereza gute ntabwo ndongera kubitekereza yego kandi ubwerera usezeranyije n'urugo n'iki byose ko muzakora n'ubukwe nese bijya kugera aho ngaho redi ko mbonye Apollinaire abaye nk'utunguwe aziranye n'ababyeyi bawe Apollinaire wasanga hari icyo bari baramusezeranyije cyangwa hari icyo yisezeranyaga yisezeranyaga Apollinaire umuntu aravuze ati no kubitekereza ashuri reka wa mugani reka tuyireke katwikomereze umeze neza rero nguwo yawe umeze neza gukora ndi mu mafilime mashyashya harimo iya Apollinaire n'izindi zigiye zitandukanye zo kuri zacu umeze neza muri kariyeri yanjye oya ni sawa cyane kabisa Apollinaire iyo filime noneho yo muri gukora na Swara yitwa gute musaza nawe isagira gahunda ni filime yitwa inzira y'umusaraba yababa we kandi nanone tuvuye mu nzira y'umusaraba tujyanye mu yindi niwe wakuzaniye inspiration ni ku isi imezeho yatwari tutaranaganira nibyo ngibyo mbyumviye ahangaha ntabyo nari nzi ni filime yitwa inzira y'umusaraba rero tumaze iminsi dukora episode yayo ya mbere yamaze kujya hanze iri kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rero hari impamvu Big Family TV rero mu impamvu waruvuze ngo inzira y'umusaraba kuki ibikubiyemo nicyo bisobanuye bisobanuye inzira y'umusaraba ego ni story nziza ku bantu bazagira amahirwe yo kuyireba ndetse ariko nanabashishikariza kuyireba no kuyikurikirana ni filme nziza kabisa ifite story nziza irimo abakinnyi benshi bakunda harimo Swara harimo mudamu witwa Intarengore niko bamuzi harimo uwo bita Alfonsina yego abavuga iki kiruri rurimi rwe oya ntago baruvuga bavuga bisanzwe rero na impamvu nakoze kuri iyo filme n'umwimerere buriya ni nk'umwimerere wanjye ngira nyuma yo kwandika filme yitwa Intarengore ngakora yitwa Giramata ngakora n'izindi rero abantu bagiye bansaba ko tugaruka kuri wa mwimerere wacu nyine wanjye nabahaga no kuva na kera niyo mpamvu rero nahisemo gukora iyo filme kugira ngo nongere ngarura abantu nanone muri ya mudu babagamo kera abantu barebaga amarira y'urukundo muri ya myaka yashize abantu barebye Intarengore abantu barebye Giramata muri kiriya gihe inzira abantu bazikurikiranye rero nagarutse muri uwo mwimerere nyine w'icyo gihe kugira ngo abantu twongere tubahe filime z'umwimerere muri ubwo buryo Swara bakinamo ari ikiwe
Swara ni many actress. Akabari uca muri iyo nzira se? Ntabwo ari uca muri iyo nzira. Yego, uca muri iyo nzira ni Alphonsine. Ah. Yego. Ubwo rero uyu nguyu rero nawe ni many actress, no kuvuga ngo ifite many actresses ba batatu ndetse na many actor wayo nyine. Yego, ni muri ubwo buryo rero. Ya. Ni filime ntekereza ko umuntu uzayireba akagira amahirwe yo gukomeza kuyireba, cishikariza abanyarwanda kuyireba no kuyitaho, kuko ndabizi neza ko ari mu bantu bazareba filime nziza. Ni zimwe muri filime nziza bazareba. Yego. Ubwo ica kuri Big Family TV. Ica kuri Big Family TV. TV kuri YouTube. Amaze kujya episode zingahe? Imwe. Hariho episode imwe. Yego. Turakomeje ejo kuwa mbere harajya hindi episode ya kabiri. Yego. Abantu rero banyaruke bayirebe, kuko mbikoze kugira ngo abantu barebe filime kwanza. Yego. Ubwo isohoka kangahe mu cyumweru? Bo turashaka mu cyumweru tuzajya tuyisohoramo kabiri. Yego, kabiri mu cyumweru. Yego. Aho ni sawa cyane kabisa. Ubu ngubu bw'inzira y'umusaraba tugomba kuyireba. Nanjye ndaza nini handa aza kuyireba numve. Njyewe nanjye nkunda zino filime z'abana. Inzira y'umusaraba ni ntanda yicamo. Oya. Ntabwo ari yo gucamo, niyo kureba. Niyo kureba. Naho izo tucamo zo ni nyinshi. Yego, izo twemera. Yego. Ducamo inzira z'umusaraba nyinshi. Nije ngo mwe murayireba gusa nge nyinshi. Oya. No kuyireba. Ni sawa cyane. Wenda sora tugari ko gatoya, sibyo? Nigeze kubikubazaho wenda nditwara bitindaho cyane. Ubundi umusore yemerewe cyangwa agomba kubuza umukobwa yakunze ibintu yasanze akora? Tuvuge nge nsanze sora urujya mu rumu fixen. Ujya mu mavideo kuki numva ngomba kubikuza kandi nagukunza ubikora nta n'ikindi giye kuguha cyo gukora kiruta icyo ngicyo. Naga byemerewe kubera ko redu uri kumubuza uburenganzira bwiwe. Icya kabiri, nimba muri relationship mwa mugomba kumvikana. Akavuga ati iki kintu nimba nkuko nanjye natakuza akazi kawe ukora. Kubera iki nyine umukobwa ushaka kumushyira down kugira ngo yumve ibyo umubwira ariko w'ibitekerezo byiwe cyangwa si byiwe bihagarara ariko wowe kumva ko ibyawe wabikomeza. Kandi buri wese agira amahitamo yiwe, niyo mpamvu buri muntu aba agomba kubaha ikintu cy'umuntu uko cyaba kimeze kose. Kuko aba yarakigiyemo ari cyo abona nyina ashoboye. Ni ryo kosa nakoze ariko ntabwo nakongera kurikora. Ntabwo wakongera kurikora. Ubwo impamvu uvuga ko utakongera so gutari mu rukundo, kuko wavuze ko iyo umuntu arimo ameze nk'umusazi. Ntabwo simbizi wenda. Hari abarujyamo ariko bakabasha kubukontorora. Umuntu nyine ntabwo ukontorore nagira ibiki. Yewe ariko naraza nashaka azanyikontororera. Oya, ubundi se ubona ukeneye gukontorora? Wowe ukeneye umuntu ugukontorora wowe. Ukeneye umuntu ugukontorora. Yego rat. Rero nyine wenda nk'inama nagira nk'abantu bari muri relationship. Ubundi wowe mukobwa banza wimenye. Uvuge se n'umuntu abaye hari ubuzima ndi kubamo gutya aka kanya. Nibwo n'umuntu turi kumwe nona. Kuko ibintu umuntu agusezeranya ntabwo ariko abikora. Umuntu arahinduka, even n'umubyeyi wawe yahinduka. Umuntu uwo ari we wese yahinduka, kandi birashoboka ko niko turemwe. Ariko muri icyo gihe nyine vuga ati mu gihe uyu ahari, ese ubuzima bwanjye bwakomeza kandi bugakomeza neza? Kuko umuntu akwizeza n'umugore n'umugabo baratandukana. Rero iyo basanze nibwo ubuzima bucanga, kuko umuntu yatumye ureka akazi kawe ngo icare ndagutunga biragenda gutya, and then hanyuma cya kibazo cyazaho ukahuriramo n'ibibazo. Ikintu cya mbere uba ugomba gukora, nimba waratangiye ikintu cyose gishyiremo umuhate, kuko ni wowe uzaho ujya. Even uretse Imana yonyine wenda ushobora gusenga ngo igushyigikire, ariko ni wowe muntu uba ugomba kwiha umurongo ngenderwaho, ukavuga ati mfite intego runaka. Rero iyo ntego nta wundi muntu ugomba kwiyimbuza. Icyokora Imana nimba ihari nyine ugasenga nawe umutima w'unama wawe ukavuga ati iki kintu wenda hari ukuntu kitari kugenda neza, wowe ukakikuramo. Ugendera kuri wowe, ntukagendere ku bandi bantu cyangwa ku wundi muntu uri kugufasha. Iba n'umubyeyi wawe
ashobora kugufasha nk'imyaka ingahe muri kubana and then ubuzima bwa kanga cyangwa se bwagira n'iki akakureka ngo akakunda umuntu yatwitaga hanyuma yamara gutwita bakamwirukana kandi ari ababyeyi biwe ntabwo biba bivuze ko batamukunda ahubwo nyine niko isi meze rero uvuga ati fata nk'aho isi nyine urimo wenyine uvuga ati nini nishobora ninigira nawe undi muntu uzangira yego bisaho cyane turaza kugenda bona tugana no ku musozo kwigira niko kabi yego ugomba kwigira wakwibura ugapfa oya nawe ugomba kwigira wanibura ukongera ukigira none ubu ngubwo ba babu nabonye bagira abandi bantu bagira batigize oya urigira bakanakugira hanyuma ratasora hari ibibazo twibajije hano uri kumva hari ibyo birangira n'ubundi hari ibyo tubura igisubizo urabona umuntu aravuga sibyo ihene ikora iki irahebeba ihene irahebeba inka ikora iki irabira imbwa ikora iki iramoka ingurube ikora iki ntabwo mbizi wagerageza Borere yaba gufasha ariko nawe ntimwazanye se kandi akaba yandika filime kandi filime zazo zirimo ikinyarwanda cyiza ingurube ikora iki Petro yahoze ambeshyangira humu babyita oinkling mu cyongereza nibyo nanjye nagiye kuvuga nawe uba wumva ihuma ibihuma ibikora ikirata nimba bidahuma ntabwo ibihuma ahubwo ifite ikindi kintu bikora irahuma ikintu gihuma nzi ko ari impyisi impyisi mahuma ingurube mahuma ahubwo ingurube mahuma ikigurube kirahuma irahirita ahubwo iri intama ahubwo iratamatama hanyuma inka si ntabwo iratamatama nawe urabyemeje iratamatama ubwo gutamatama baba bavuga ngo ikize reka twumve mu munyarwanda isuvukanye mvuka irusizi irusizi ikinyarwanda niho gituruka ni rusizi ho ufite n'amafaranga imbere yanjye ni zeru karindwi aya afite kashi ese ufite amanjye ko wazaga ni rusizi aba y'amafaranga abanya rusizi dore n'uwo muhungu ukunda kwambika ubusa suwara n'uwi rusizi wo ngukora mu video abanya rusizi mwahagurukiye ku mwambi kukinisha nako tuva kure muva kure niyo mpamvu muza nta mikino nta mikino nta mikino nzasubirayo yego ubwo ko tubaze iby'intama ukareba aho ngaho ukabura ukaswara hari urwuri hari imikumbi iratamatama niko pita yarebura avuga iratamatama ntayaga mumakanye mubwira ikikora niba atari byo mubwira ikikora urumva yabikora nk'ikirata nayo iratamatama byashoboka inuma ntabwo mbizi inuma ikora iki Pauline inuma iraguguza ngaho urumva karisaba cyane hanyuma se tuwara ko umuntu agira amashereka sibyo inka igira iki inka igira umuntu agira amashereka inka igira amata ihene yo ntabwo mbizi ihene igira iki Pauline ntabwo byakunanira ihene igira amashunushunu ari ingurube buriya niyo hari kirigira ubwo akaba ari indu yashunashuna buriya uzema amashunushunu y'ihene afite n'akamaro cyane ariya amashunushunu agira ntuza ahubwo se buriya aranahenda buriya no kuyabona ubwo miliki zone ubwo nayo iba ari miliki zone z'ayo mashunushunu cyangwa yaba ari iki wayakura heze wayakura kuyabona bifite aya mateka n'amashunushunu hari umuntu nzi yagiriye umumaro yego uwo muntu yaje gukina filime yaje kwandika filime gute ntabwo aba muri filime indasitiri ntabwo ayibamo ntabwo yambara ingofero za Nike n'amarinete ko numva se usa nk'aho uri kubivuga nk'aho hari aho muriye nayo gusa ni isitori nyine tu wasanga ari umuntu wagira nicyo kibazo nk'abandi ni umwana wavutse avuka nyine adashyitse aravuka ariko nyina aramuta wamutaye rero aza uwamutoye ajya kumurera ntiyari afite inka ntiyari afite amashereka
ariko yari afite ihene biba byiza rero yuko iyo hene yari imaze no kubyara akajya kama ayo mashunushu n'ihene akayashyira mu gakombe uko yakabaye nta nuko yatekana no kugera gutaka yaho umwana yaramureze rero umwana arakura rwose n'umuntu w'umugabo none ubu aravugira kuri televiziyo y'abanyarwanda bakamwumva cyane birashoboka wenda birashoboka wenda yego bisaba cyane iyo proje twavuze ya y'inzara y'umusaraba niyo mwatangiye hari izindi wari ufite zari zihari yego hari izindi zari zihari ariko hashize igihe kubera ko ni filime zaje mu gihe cya muri 2000 na kuko nk'intare ngore twayikoze muri 2013 2014 gutyo gira mata 2015 16 bisa nkaho rero dusa nkaho mpagaze kuba na nakura filime kubera ko ni soko rya geriza ni bibazo urabizi twajyaga dukorera mu gikari muri iyo myaka umwaje ku marembo twagiye hagaragara kugira ngo abantu batubone rero hari harimo ikibazo icyo gihe ibyo bibazo na n'ubu ntabwo byakemutse ariko abantu bagenda bahindura uburyo bwo gukoramo rero nanone buriya kubera ibitekerezo byinshi kuko ibyo dukora tubikorera abanyarwanda tubikorera abantu rero bagenda bakubwira batari ko kuki turi kubura ibi n'ibi ubwo rero mpita ntekereza ko ngomba kugaruka kuba ha filime yego sawa cyane kugira ngo turasoreze ahangaha mwakoze kuza suara sibyo kandi ukomere rwose wihangane nibizanatume no kwisura mu rukundo n'ubona abasore bariseriye nkanjye nubona abahungu bariseriye nka Peter uzisubirire mu rukundo rwose nta muntu w'umusore nawe ngo w'umusore naragenda nanjye ndi gukora filime bita Mara series Mara S ni filime nziza cyane na shishikaje Mara yo kubara cyane izina ry'umuntu Mara ni izina rivuze agahinda ni filime nziza cyane so nifuza ko abanyarwanda mwazayikurikirana natangira gusohoka ariko izaca kuri YouTube bita Irare Swara ni filime nziza irimo ubutumwa irimo inyigisho irimo dukomedi utuntu twinshi dutandukanye ndizera bazadukunda so bazayirebe cyane amazina nkoresha nayo ngayo Swara kuri social media hose ngo ngenda mbabwira igihe izasohokera n'ibiki yagombaga gusohokaza mu tubazo tekinike ariko turi kubikosora bazayitegereze vuba wibwo abantu bagende kuri YouTube cyane babakoze subscribe babakoze se n'aba subscribers 10,000 ariko bagomba kwiyongera bagomba kujya bakiyongera sawa kabisa ya Reswara hanyuma filime ugakora no kukazogera buri kure byo kujya gakoraho ni sawa cyane murakoze turabashimiye kandi namwe ndetse ndanabashimira n'umuhate mugira guteza imbere entertainment muri rusange rero ntabwo nabura kugenda ntakavuze turabashimira tuba tubakurikirana muri ubwo buryo rero nongere nibutse abantu kujya kuri Big Family TV bakareba filime yitwa Inzira y'umusaraba ndetse no kuri The Same Blood TV hariho izindi filime nazo zinyuraho abantu bajyeyo bakore subscribe bakore share iyo nkuru bayisangire bahanahana amakuru yego murakoze cyane ni sawa cyane mwakoze cyane Don't Choice Live.